Mwaramutse mwaramutse, ni Clemence tugiye kubana mu guteka indege nk'uko nabibasezeranyije muri videwo yahise. Ubu ngubu rero tugiye guteka indege twifashishije ibi muri kubona aha ngaha. Turakoresha isambaza, ikiro cy'isambaza muri kuzibona aha ngaha, turongera dukoreshe ibitunguru, ibi bitunguru ni umwimerere nabikuye mu karima nk'uko muri kubibona. Aha ngaha twarangije kubitunganya, twabikoze neza. Aha ngaha ni ikiro n'igice cy'ibitunguru. Ubwo rero ikindi turakoresha, turaza gukoresha ifarine. Turakoresha ikiro cyose cy'ifarine. Aha ngaha turakoresha levure yayindi bita Pakimaya, ni ikiyiko n'igice. Aha ngaha turaza gukoresha gu naho ni ibiyiko 2. Turaza gukoresha urusenda rwacu. Indege zijyamo urusenda, tugakoresha urusenda rwinshi cyane. Ngewe niho nkunda indege ziryoshye. Turakoresha Maggi, turakoresha 4, turakoresha n'umunyu wa Habari. Ubwo rero tugiye gutangira tubereke uko igikorwa gikorwa, tubereke uburyo tugiye guteka indege zacu. Ubwo rero tugiye gukomeza mukurikirane, ziraryoha cyane, umuntu wazitetse yirya iminwa. Twagiye. Ibitunguru two gukoresha indege turi fresh, turi fresh, turi fresh, ni ukujya mu murima. Aha rero murabona yuko dushyizemo ifarine, ifarine turayishyiramo yose, ikiro cyose turagishyiramo, turashyiramo ikiro cyose cy'ifarine. Ifarini murabona ko twarangije kuyishyiramo, turashyiramo Pakimaya ikiyiko n'igice tuba twagipimye. Murabona ko hano tumaze gushyiramo levure yacu, dushyiramo umunyu, umunyu nabwo dushyiramo ikiyiko n'igice, nari nashyizemo ariko turongeramo. Ubwo niturangiza turavangisha amazi akonje, turavanga ifarini tuvange, niturangiza turaza gupfundikira iminota 30, dutegereze ifarini yacu, tube turi gukora n'ibitunguru. Rero tugiye gushyiramo n'amazi akonje, ubundi tugende tuvanga, dushyiramo amazi ukagenda uvanga bitewe n'ukuntu uri kubona ifarini yawe ingana, ukagenda uvanga uvanga, ugenda uvanga uvanga ureba uko ifarini yoroha, kuko ifarini ntago irakomera ariko ntago rukomera cyane cyane, ukagenda uvangavanga. Umuntu ashyiramo rero n'utuyiko 2 tw'ubuto kugira ngo ifarini ize koroha, ugashyiramo neza, ukagenda uponda uponda, ushyiramo utuyiko 2 gusa tuba duhagije kugira ngo ifarini yorohe, tuze gukora igiponda tugikate neza cyakoze neza. Igiponda cyacu murabona ko twarangije kugiponda neza dukoresheje ibyo nababwiye, ni ifarini, ni levure bita Pakimaya ikiyiko n'igice, ni ubuto ibiyiko 2, ugashyiramo amazi akonje ugaponda. Aha twarangije kugiponda, ubu tugiye kugipfundikira iminota 30. Zacu nazo tugiye kuzishyiramo akunyu, niturangiza tuvange tuvangavange, ubundi tuze kuziteka zimeze fresh. Twatangiye gukata ibitunguru, ni ugukata neza wigengesereye ugakata udutunguru. Ibi byose tugomba kubikata byose kugira ngo indege zacu zize kuba zimeze neza. Ibitunguru byacu murabona ko tumaze kubikata, ubu ngubu tugiye gushyiramo umunyu, dushyiremo Maggi 3, dushyiremo na gu na ya gu yacu twateguye. Aha ngaha turashyiramo akunyu gakeya, tuvange tuvangavange kugira ngo bikomere neza. Niturangiza tugire ya gu yacu nayo tuyishyiremo, dushyiremo ya gu y'ikiyiko n'igice, tuyishyiremo, tugende dushyira hose, dushyira hose, dushyira hose, dushyira hose, ikiyiko n'igice, tuvangavange kuri bya bitunguru byacu byose twakase, bya bitunguru byose twabikase byose byose. Niturangiza za magu yacu twayitonoye, muri kuyibona, tufunguriremo, tuvange iya mbere, dushyiremo iya kabiri. Kubera ibitunguru twakoze ari byinshi, niyo mpamvu twashyizemo gu nyinshi. Dushyiremo gu ya kabiri, Maggi nako imihini mishya itera amabavu. Dushyireho na Maggi ya gatatu. Maggi ya gatatu nayo tuvangavange. Turabivanga ku buryo biragenda ute? Turavanga bikavangika byose, tubivange neza neza. Mu bitunguru twashyizemo Maggi eshatu, twashyizemo gu ikiyiko n'igice, dushyizemo Maggi eshatu, twashyizemo n'umunyu. Ubwo nabyo tugiye kubipfundikira iminota 20 kugira ngo ibirungo twashyizemo n'akunyu, mwabibonye, umunyu niwo twashyizemo mbere, kugira ngo ibirungo byacu bifatemo neza, bigende neza. Na rwa rusenda tugiye gukata insenda eshanu eshanu. Mutabona urwo naberetse rwose, mugira ngo rwose turarushyiramo. Turakata insenda eshanu. Hari n'ababikora badashyizemo izo nsenda zose, hari n'ababikora nta rusenda bashyizemo batarurya. Ariko mwa bantu mwe, muzakore ibi bintu mberetse, muzirya iminwa. Ubwo rero umuntu ari kuvanga ibitunguru, uhita ukata n'insenda. Hase insenda zingahe? Ubwo uhita ugira ute? Ufata rwa rusenda ukarushyira mu sorori, ukavangana n'ibitunguru, urabivangana, ukabivangana, ubundi ukabona ugakomeza kuvangavanga. Biri guhumura mwa bantu mwe, birahumura wumva wabirya ari na bibisi kubera uburyo biba bihumura. Birahumura cyane. Twakoresheje insenda enye, dukoresha ikiro n'igice cy'ibitunguru, dukoresha ikiro cy'isambaza, dukoresha ikiro cy'ifarini. Uko twagiye tubivanga mwabibonye. Iyo umaze kuvanga rero urusenda n'ibitunguru, ubwo tugiye gupfundikira iminota 20. 30 yashize rero, ubu tugiye gukuramo ifarini yacu, ariko tuyikorera ahantu aha hejuru. Murabibona namwe ko cyabyimbye cyane cyane. Ubu tugiye kukimanura, tugikora ute? Uko muzi bakora amamverope y'amasambusa niko tugiye kubikora, ariko kubizinga ku ndege biba bitandukanye. Uko mubibona rero, nyuma yo guponda ifarine tukayishyira hariya, twayikuruye nk'uko ifarine y'isambusa bayikurura. Ubwo rero nyuma yo kuyikurura, muri kubona ko twagiye dukora utuntu dutandukanye. Ahangaha rero ufata ifarini wakuruye, warangiza ugafata ibitunguru birimo agasenda, bya bitunguru byacu twabitse, ubundi ugafata isambaza ebyiri cyangwa eshatu bitewe n'uko ubishaka, ubundi ugafunga amverope yacu. Amverope rero uko ifungwa ni gutya muri kubibona, ni ukugenda umuntu azengurutsa neza neza neza, azengurutsa, azengurutsa hose hose hose. Ubwo wamara kuzengurutsa ukagira ute? Ugatereka hariya. Muri kubona ko twagiye tuzikora zitandukanye. Ukongera nanone ugafata, kugira ngo mubibyige neza, ufata agafarini ukakarambura neza, ugafata ibitunguru, bya bitunguru twamazije iminota 20, tugashyiraho isambaza ebyiri cyangwa eshatu biterwa n'uko ubishaka, warangiza ukazinga urukoma, ukazinga neza, ukazinga, ukazinga hose, ukazinga, ukazinga, ukazinga neza ku buryo hasigara turiya dutwe tw'isambaza, no hino hagasigara. Ubundi warangiza, muri kuyibona ko imeze neza, ugashyira hariya, ukongera ugafata agafarine neza neza, mwabibonye, mwabibonye, ugashyiraho udutunguru ukadushyiraho. Biri guhumura rero mwa bantu mwe, bihumura kuba ugafata isambaza. Ugashyiraho, warangiza ukagira ute? Ugafunga. Muri kubona uko bari gufunga? Ni gutyo ufunga, ugafunga neza, ukamiramiza. Ibitunguru biba byamaze iminota 20, washyizeho isambaza, biragenda bikaba gutyo neza neza, ukamiramiza. Muri kubona ahangaha twagiye dukora udutandukanye twadukoze, ariko n'ubundi turacyafunga. Tugenda dufunga, dufata ibitunguru, dufata isambaza, tugafunga. Mubyige neza, mubyige, muzabikore, muzambwira uko mwabibonye. Biraryoha cyane. Waba ufite ubukwe, wadukorera abantu baje mu bukwe, turaryoha cyane. Ariko uko mutari kubyumva rero, iyo turangije duhita dufata ubuto, tugashyira ku panu, tugashyira ku kagaze, ubundi tugategereza ubuto bugashya. Muri kubona ubuto nashyizemo uko bungana? Ushyiramo ubuto butari bwinshi cyane, ubundi noneho twarangiza tugategereza bugashya, ubundi tugashyiramo indege zacu. Ubuto bwahiye, ubundi dutangira guteka gutya, tugashyiramo zo twazinze, tugashyiramo. Umuriro waba mwinshi ukagenda ugabanya, ukagabanyaho gatoya. Muri kubona ko zatangiye guhindura isura. Ugenda ubirindura uko zibirindura isura, ukagenda ubirindura zose zose, ukazibirindura gake gake, ugenda ubirindura kuri buri imwe yose, ukabirindura gutya. Wow, murabona ko ziri kugenda zishya, ariko umuntu agenda agabanya n'umuriro, ugenda ugabanya umuriro kugira ngo zitaza gukeka. Umuriro mwinshi uba utuma ibitunguru bidashya neza, niyo mpamvu uwugabanya. Iyo watetse ku mbabura ugabanya ku makara, waba watetse kuri gaze ukagabanya ku muriro wa gaze. Ugenda ugabanya, ukagenda ubirindura, ubirindura kugeza igihe ziraza guhira. Muri kubibona namwe? Muri kubibona? Byibura indege zimara mu mavuta iminota hagati y'iminota 5 n'iminota 10, niho ziba zihiye n'ibitunguru bihiye neza. Ugenda ubirindura, umuriro uwugabanya, uwugabanya, ugenda ubirindura kugeza igihe ziri buhire neza zose. Indege ziraryoha cyane cyane. Muri commentaire muzambwira rwose, nimubikora muzambwira uko bimeze, muzabikore muzambwira, ziraryoha cyane cyane. Murabona ko zahiye, indege zacu zahiye neza. Ubu ngubu tugiye kwarura, ubundi tujye ku meza, twumve ko koko igikorwa twakoze kimeze neza. Murabona ko indege zacu twazihishije. Ubu ngubu tugiye gufata indege turebe ko yahiye neza, ubundi irashyushye we, turebe ko igikorwa cyagenze neza. Muri kubona ko ibitunguru ugomba kureba ko byahiye, byahiye pe, byahiye. Mbega we, iraryoshye. Abantu banjye rero, nk'uko mubibona, indege zamaze gushya, zirahiye neza, ziraryoshye. Ubwo rero muryoherwe, tugeze ku meza. Mukore subscribe, mukande ku kazogera, mukore share, mukore like, mukore na comment. Ubutaha muri comment muzanyandikire icyo mwifuza ko twazabatekera, kandi nizere yuko n'ibyo twatetse ubushize byabanyuze. Murakoze cyane, mukomeze mugire ibihe byiza.